وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته muvandimwe arabaza umuntu udashyira impamvu ituma akanguka kugira ngo ajye mu isengesho kandi azi neza ko iyo mpamvu idahari atabasha kubyuka nta narume cyangwa se n'ibindi mu mpamvu zatuma abyuka alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd isengesho ry'umwemeramana ni iry'agaciro kurusha ibindi byose nta n'ikintu na kimwe cyo umuntu yategetswe gushyiramo imbaraga kiruta isengesho bityo impamvu zose umuntu akora kugira ngo anoze isengesho izo zose nizigaragaza agaciro ka aha isengesho nizigaragaza ubugandukiramana bwe hanyuma n'ubunebwe bwose agira mu isengesho no kwirindagiza byose agira ku isengesho byose nibigaragaza nabyo agaciro gake abaha aha isengesho rye kandi nibigaragaza imani nke n'ukwemera guke kuba kuri mu mitima we kubijyanye no kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala by'umwihariko isengesho ryagenwe mu gihe cyagenwe isengesho rigomba kubahirizwa muri icyo gihe hakoreshejwe impamvu zose zo umuntu yemereye kwifashisha kugira ngo abashe gukorera isengesho ku gihe cyaryo iyo adakoze izo mpamvu icyo gihe isengesho rye rigasohoka hanze y'igihe cyagenwe urugero nk'umuntu uryamye ntashyireho impamvu itumaza kubyuka yaba ararumye ashyize muri telefone cyangwa se ari uwabwiye kuza kumubyutsa cyangwa se kuryama kare niba ari muri babandi bagira ibitotsi bikanganye n'ibindi nk'ibyo ngibyo iyo adakoze iyo mpamvu hanyuma kandi akabazi neza ko iyo mpamvu igihe idahari atari bubashe gukora isengesho mu gihe uyu nguyu yitwa uwatakaje igihe cy'isengesho n'ibi ngibi abihanirwa yihanukiriwe imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala hanyuma nanone kandi n'ikimenyetso cy'uburyarya kuko nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala avuga indyarya aravuga ati alladhina hum an salatihim sahun nyagasani avuga ko ibihano bikomeye bifite abo ngabo basenga uko biboneye babandi isengesho ryabo batariha umwanya cyangwa se ngo bariho imbaraga nahandi nyagasani akavuga ati idha qamu ila salati qamu kusala niyo bagiye gusari bahagurukana ubunebwe cyangwa se impamvu zituma bagira imbaraga mu isengesho zibari nkiya cyane nyagasani akavuga ati yurauna nasa ahubwo ibyabo byose ni amasengesho byiyereka abantu kuko abantu nk'aba ngaba usanga iyo ari kumwe n'ufite agaciro muri we cyangwa se washaka kugira ngo yereke ubugandukiramana bwe akora impamvu zose zituma asengera igihe kandi akananoza isengesho nyagasani akavuga ati wala yadhkuruna allaha illa qalila iyo basenga biyereka abantu ntabwo biyereka imana ni nayo mpamvu batajya bibuka imana mu masengesho yabo usibye gakeya bityo umuyisilamu agomba gukora impamvu yose ituma akora isengesho rye akarinoza ariko icyitonderwa aramutse ubusanzwe ashobora kubyuka adakeneye izo mpamvu zimubyutsa ariko uwo munsi isengesho rikamucika cyangwa se kubwe impamvu mu buryo budamenyerewe akaba yacikwa n'isengesho ibyo ngibyo ntaga bihanirwa n'Imana naho iyo azi ko buri gihe acikwa n'isengesho niyatashyize impamvu acikwa n'isengesho uyu nguyu isengesho rye ntago ryakirwa kandi nibi ngibi akora n'icyaha kubera ko abamenyi batugaragariza ko man la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib cya kindi cyo icyitegeko utakigeraho keretse ukifashishije icyo gihe kuri uwo muntu nawe kiba itegeko kabone nubwo cyaba atari itegeko ku bandi ariko kuri weho niba ari cyo gifasha kugira ngo itegeko ribe itegeko ryuzure icyo gihe kuri weho kiba ari itegeko Allahu a'lam.